Ya muraho neza abavandimwe muri Kristo Yesu, murakomeye kandi ndizera ko mushima Imana. Ni Prophète Morodekayi Evariste. Umugisha w'Imana ubabeho cyane. Abadukurikira mwese mu Rwanda, Imana ibaho umugisha. Abari Burundi, abari Uganda, Kenya ndetse mu Amerika, abari muri Suwede, abari mu Burayi, mbese mu bihugu byinshi bitandukanye, inshuti zacu zidukurikira kuri iyi channel Prophète Morodekayi TV. Imana ibaho umugisha. Ni channel nziza Imana yaduhishuriye ko dukwiye kuyikora kugira ngo tubwirize abantu ubutumwa bwiza, cyane cyane abantu benshi bave mu rujijo rw'ibyo bita imyizerere y'ukuri, nyamara rimwe na rimwe ugasanga atari y'ukuri, itabazanira ubugingo, itabazanira ibyiringiro, itabazanira kubaho ko mu bumana. So rero ndabashimiye abagiye bakora komanteri, ndabashimiye niba utarakanda kandi subscribe, ndakwinginze cyane kugira ngo uze kuyikanda. Ni inkunga uraba utanze, kandi uze gukora share, ukore comment, hanyuma uze no kanda like, usangize mbese abandi ubutumwa tuducisha kuri iyi channel yacu. Imana iguhe umugisha. Nkuko rero dusanzwe tubizi, ndagarutse kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Narimaze iminsi ndi mu ngendo zitandukanye, hanyuma uyu munsi ngarutse rero kugira ngo mbaganirize ubutumwa bwiza. Twari tumaze iminsi twiga ku bijyanye n'amategeko ya Mose. Twavuze ngo umumaro amategeko ya Mose afite ku banyabyaha. Twabyerekanye ko amategeko ya Mose yahishura ubunyacyaha bw'umuntu wo muri Adamu, cyangwa se muri kamere y'umuntu. Banga amategeko yahishuraga kamere yacu uko turi muri Adamu, kuko kwimenya byari bitoroshye. Hanyuma Imana itanga amategeko kugira ngo ihishure umunyabyaha uwo ari we. Muri buka twasomye cyanditswe kimwe kiri mu Baroma igice cya 3 umurongo wa 19, havuga ngo tuzi yuko iby'amategeko avuga abibwira abatwarwa nayo, kugira ngo akanwa kose kazibwe, kandi abari mu isi bose batsindirwe n'urubanza imbere y'Imana. Kuko imbere yayo ari nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, kuko amategeko ariyo amenyekanisha icyaha. Nuvuga ngo twagaragaje ko amategeko yatanzwe kugira ngo dutsindwe n'urubanza, hanyuma akanwa kose kazibwe, kandi amategeko aduhishurire ubunyacyaha bwacu. Nicyo cyatumye Paulo mu Bakorino ibice byaho 3, ndavuga Abakorino ba 2 ibice 3 umurongo waho uhereye nko ku wa 7, avuga ko amategeko yatanzwe na Mose, cyangwa se yahawe Mose akayaha abantu, ari imitegekere itera gucirwaho iteka. Ni imitegekere ituma duhunga Imana. Ni imitegekere igihe ayo mategeko atangwa Mose yasomera abantu baravuze ngo ntibashaka kumva Imana ivuga, ntibagombaga no kwegera umusozi Imana avugiragaho. Ariko haleluya, Imana ishimwe ko hari indi mitegekere itera gukiranuka yahishuwe muri Kristo Yesu. Uyu munsi rero ngarutse kugira ngo tuganire noneho ku bijyanye n'itandukaniro ry'amategeko ya Mose ndetse n'amategeko ya Yesu Kristo. Aratandukanye kandi abantu bagomba kubimenya byanze bikunze. Niba uri umukristo ushaka kubaho ubuzima busobanukiwe ibyubamo, ukwiye kumenya ese kuki Imana yatumye Mose kandi kongera igatuma Yesu, kandi bigasa nkaho Yesu avuguruza Mose, ariko ubirebye neza ntabwo amuvuguruza, ahubwo Yesu yaje gusohoza ibyo Mose yatangije. Bivuga ngo yaje gushyira iherezo ku byo Mose yari yaratangije, hanyuma Yesu atangiza ibindi bishyashya, aribyo byitwa isezerano rishya. So rero reka dutangire dusoma, twerekane amategeko. Abantu benshi bakunda kubyitiranya ngo mbese iyo umuntu amaze kwizera Yesu Kristo agomba no kwitondera amategeko ya Mose. Ntabwo ari byo. Ntabwo amategeko ya Mose yongerwa ku kwizera Yesu Kristo. Ntabwo ari byo. Benshi barabyitiranya, ndetse Paulo agenda bigaragaza nko mu Bagalatiya igice cya 5 uhereye nko ku murongo wa 4, aho avuga ngo mwebwe abashaka gutsindishirizwa n'amategeko mutandukanijwe na Kristo, ngo kuko mwaguye muretse ubuntu bw'Imana. Amategeko avugaga nari amategeko y'ibitambo, amategeko y'icumi, abashaka kugirwa intungane cyangwa se kugirwa bera cyangwa se kugirwa abagororotsi, abumva ikirundi, binyuze mu kubahiriza amategeko batandukanijwe na Kristo, ngo kuko baguye cyangwa se bari separe n'ubukristo, bari separe na Kristo, bahinduka ibivume.
iyo ushaka kugirwa intungane binyuze mu kubahiriza amategeko, kandi amadini menshi ababizi n'abatabizi bagerageza kwigisha amategeko kugira ngo abantu babe intungane imbere y'Imana. Ariko iby'ukuri ntabwo Imana yagennye ko umwana w'umuntu azaba intungane binyuze mu kubahiriza amategeko, aribyo byitwa reka ibi kora ibi. Reka ibi kora ibi ntabwo yaguhindura umukiranutsi imbere y'Imana. Ibyo wareka wabukoze neza, ibyo wakora byiza wabukoze neza, ariko ibyo ntabwo byakugira utunganye cyangwa se umukiranutsi imbere y'Imana. Rero uyu munsi ko nari mbivuze turi burebe neza ese amategeko ya Kristo atandukanira he n'amategeko ya Mose. Reka tubirebe muri Yohana igice cya 14 umurongo wa 15 Yesu icyo avuga ku mategeko ye. Aravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, nanjye nzasaba Data azabahereza undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Ubirebye hano wabona Yesu ari kuvuga ko abantu bakwiye kwitondera amategeko. Yavuze amategeko yanjye, abantu benshi nibumva ese amategeko yanjye Yesu ari kuvuga na yahe? Ese na ya Mose? Iyo twiza hariya muri Yohana, reka tuharebe Yohana ubutumwa bwiza bwa Yesu ko bwanditswe na Yohana igice cyaho cya mbere umurongo wa 10 na 7 aravuga ngo kuko amategeko yatanzwe na Mose ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Urumva ko aba bantu babiri ntabwo bazanye ibintu bimeze kimwe. Mose yazanye amategeko ari yatuzi 10 nandi 603 yose hamwe akaba 613. Hanyuma Mose niyo yazanye. Yesu aje we ntiyazana amategeko ahubwo azana ubuntu n'ukuri. Kandi mwibuke ko Mose yari yasize hano yavuga ko hazaza undi muhanuzi umeze nkawe, hanyuma akababwira ko bagomba kumwumvira mu byo azababwira gukora byose. Nuvuga ngo uyu muhanuzi ni Kristo wagombaga kuza. Ibyo yagombaga kuvuga abahawe amategeko bagombaga kubyumvira batitaye ku kuba ayenda ayo mategeko atari gusohozwa nk'uko babitekereza, kuko amategeko agombaga gusohozwa ariko nk'uko Imana ibishaka, ntabwo ari kuyasohoza nk'uko abantu bo babitekerezaga. Nicyo cyatumaga Yesu abigisha b'amategeko akundaga kubabwira ko ari indyarya kandi akababwira ko bazabona ishyano. So rero iyo urebye hano Yesu Yohana ari kutubwira ko Mose yazanye amategeko ariko Kristo akazana ubuntu n'ukuri. Niyo mpamvu njya nkunda kuvuga ngo abantu barwanya ubuntu nuko nabyita ko ari injiji ku byo kumenya ijambo ry'Imana, n'impumyi cyangwa se bararandaswe. Hari n'abandi bumva ko ubuntu iyo wabwakiriye ari uburyo ubonye ngo bwo gukora ibyaha. Benshi bakanga no kubwizera ngo ubwo buntu ngo bwatuma umuntu akora ibyaha. Reka nguhereze ikintu cy'igitekerezo. Hano ngo Yesu yazanye ubuntu n'ukuri, kandi ku murongo wa 16 avuga ngo ibimwuzuye nibyo twahaweho twese n'ubuntu bukurikira ubundi. Ubitekereje neza Yesu yakoze ibihe byaha ko yari yuzuye ubuntu n'ukuri. Ese ubuntu koko n'imbaraga atuma umuntu akora ibyaha? Oya, ahubwo tugomba kumenya iki ngiki hakavaho imyumvire ipfuye. Ese ubundi ikindi kibazo utaramenya ubwo buntu, utarinjira no muri ubwo buntu, ibyaha ntubikora. Ese ko wigishwa amategeko cyangwa se ntiwigishwa ubwo buntu byakubujije gukora ibyaha? Abantu baratengwa mu madini, abandi barafungwa na leta bitewe n'ibyaha bakoze. Ese abo ngabo babikora nuko bamenye ubuntu bw'Imana? Hoya, ibyaha abantu bikoreshwa na kamere yabo yananiranye, aho Paulo avuga ngo nzi ko muri kamere yanjye nta kiza kimbamo, kuko ikiza ashaka atari cyo nkora ahubwo ikibinanga akaba ari cyo nkora. Rero turi kubona ko Mose yatanze amategeko cyangwa se yazanye amategeko yahawe Mose, hanyuma Yesu aje azana ubuntu ndetse azana n'ukuri, kandi ibyo bimwuzuye nibyo natwe twahawe. Ibyo bimwuzuye ni ibiki rero? N'ubuntu. Aho Paulo abwira Tito akamubwira ngo kuko ubuntu bw'Imana buzanira abantu bose agakiza bwabonetse. Ubuntu bw'Imana bwarabonetse,
kandi buzanira abantu bose agakiza. Twagiye tubivuga ko agakiza ari kubabarirwa ibyaha, ubuntu bw'Imana bwatuzaniye agakiza. Rero reka turebe ngo iyo none ko Yesu ari kuvuga ko niba mukunda bazitondera amategeko ye, kandi nawe azasaba Data bahereza undi mufasha wo kubana nabo ibihe byose. Ese ubundi amategeko Yesu yabwiraga abigishwa be bagomba kwitondera, hanyuma nyuma yo kuyitondera bagahabwa umufasha, ayo mategeko ni ayahe? Ayo mategeko ni ayahe? Reka iki cyanditswe tugihuze n'iki ngiki kiri muri Yohana, Yohana igice cyaho cya 7, Yohana igice cyaho cya 7 umurongo waho wa 37 n'ubundi. Yohana igice cyaho 7 umurongo wa 37 avuga ngo nuko ku munsi heruka w'iyo minsi mikuru ari wo munsi uruta iyindi, Yesu ahagarara avuga cyane ati umuntu nagira inyota aze aho ndi anywe, unyizera imigezi y'amazi y'ubugingo izatemba iva mu nda ye, nk'uko ibyanditswe bivuga. Ibyo yabivuze yerekeje ku mwuka wera uw'abamwizera bendaga guhabwa, ariko ubwo umwuka yari ataraza kuko Yesu yari atarabwa ubwiza bwe. Nashaka kuvuga ngo abamwizera bendaga guhabwa umwuka wera, Yesu ari kubasezeranya kandi avuga ko uwo mwuka abamwizera nibo bazawuhabwa. None ni ayahe mategeko Yesu ari kuvuga muri Yohana 3 umurongo wa 10 Yohana 14 umurongo wa 15 avuga ko niba mukunda bazitondera amategeko ye. Ayo mategeko ni ukwizera. Amategeko Yesu yazanye ni ukwizera, ndetse wanavuga ko ari tegeko Data yamuhaye, kandi iryo tegeko ni ubugingo buhoraho. Yazanye itegeko ryitwa gutanga ubuzima. Haleluya. Amategeko ye ni ubuntu n'ukuri, atandukanye n'amategeko ya Mose. Reka twige muri Yeremiya turebe isezerano naryo rishya icyo Imana avugaga riza, kandi muzi ko isezerano rishya ryazanywe na Yesu Kristo, kandi nawe waroshinze iby'iryo sezerano. Reka turebe Yeremiya igice cya 33, Yeremiya igice cya 31, hanyuma dusome umurongo wa 31 tugeze 34. Haravuga ngo Uwiteka aravuga ati dore iminsi izaza nzasezerana isezerano rishya n'inzu ya Isirayeli n'inzu ya Yuda ridakurikije isezerano nasezeranye n'abasogokuruza ku munsi nabafataga ukuboko nkabakura muri Egiputa. Rya sezerano ryanjye bararyishe nubwo nari umugabo wabo wabirongoreye, niko Uwiteka avuga. Ariko isezerano nzasezerana n'inzu ya Isirayeli hanyuma y'iyo minsi ngiri, niko Uwiteka avuga. Nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo, kandi mu bwenge bwabo niho nzayandika. Nzaba Imana yabo, nabo bazaba ubwoko bwanjye, kandi ntibazigishanya ngo umuntu wese yigishe mugenzi we n'umuntu wese wava indimwe ati menya Uwiteka, kuko bose bazamenya, uhereye ku woroheje hanyuma y'abandi ukageza kukomeye kurusha bose, niko Uwiteka avuga. Kuko nzababarira gukiranirwa kwabo, kandi icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Haleluya. Urabona ko amategeko hano bari kutubwira ko amategeko ari ryo sezerano rya mbere. Imana ikuvuga ko iryo sezerano abayisiraheli barihawe baryishe. None isezerano abantu bahawe rigapfa, Imana izongera irigarure? Ntabwo izarigarura. Reka nkwereke icyo ari kuvuga ngo nzasezerana na birindi sezerano rishya. Ari kuvuga irindi ryarindi ryarashaje. Iri sezerano rya mbere, isezerano rya mbere ni irihe? N'amategeko ya Mose ryarashaje. Bibiri igaragaza mu Baheburayo ko ryarangije gusaza, ngo kandi gishaje kikaba gikuru, kiba cyenda gushira. Ni Imana yazanye irindi sezerano kuko ryarindi ryananiwe. Iyo Bibiri avuga ngo iryo sezerano rya mbere iyo riza kwinonosora, nabwo Imana ari kuvuga irindi. Ntabwo ari kuvuga ngo nzazana irindi sezerano. Nuko ngo isezerano rya mbere iyo riza kuba rizana ubuzima mu barihawe, nabwo Imana ari gutanga irindi. Yatanze irindi kubera ko irya mbere abantu bananiwe. Iyo usomye mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 3 avuga ngo kuko iby'amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu. Amategeko yananiwe gukorana na kamere yacu kubera ko kamere yacu yari inyantege nke. Hanyuma amategeko adusaba gukora ibyo kamere idashoboye, kandi amategeko atari budutiza imbaraga zo gushobora gukora bya bindi adusaba. Ari nacyo cyatumye Imana izana irindi sezerano, kuko yadukundaga kandi ishaka kudukiza.
ivuga yuko rero izatanga irindi sezerano ritameze nka rya rindi rya mbere. Rya rindi rya mbere ryari rimeze rite? Iyo wize igihe batangaga amategeko Mose yasomaga, barayabasomeye maze Abisirayeli bose barikiriza ngo ibyo Uwiteka avuze byose tuzabikora. Nyamara ibyo Uwiteka yavuze byose ntago babikoze. Imana ishyiraho umuvumo mu gutegeka kwa 2:28 ivuga ko umuntu uzaca iburyo cyangwa ibumoso akica itegeko, umuvumo wose uzamujyaho. Urebye imivumo ni myinshi cyane iruta imigisha izanwa no kubahiriza amategeko. Ariko igitangaje bose buri munsi babaga bakubiswe, babaga bahondaguwe. Nicyo gihe ba Yeremiya bahagurutswaga bagahanura, banyazwe bagiye kuba abanyage kuko bagenderaga mu isezerano ritabasha kubakiza. Nyamara iryo sezerano Imana yari ibizi neza ko iritanze ritazakiza abantu. Iryo sezerano ry'amategeko rero aho abantu birarira bakavuga ngo ibyo Uwiteka avuze byose tuzabikora, nyamara ntibabashije kubikora. Amategeko ntibigeze bayubahiriza, ariko Imana kubwa rwa rukundo rwayo, kubwa zambabazi zayo, ikora ikintu nakunze. Iravuga ngo Uwiteka aravuga ati muri Yeremiya, iminsi izaza nzasezerana isezerano rishya na Isiraheli n'inzu ya Yuda ridakurikije isezerano nasezeranye nabo umunsi nabafataga ukuboko nkabakura muri Egiputa. Iryo sezerano ryabazaniye urupfu. Umunsi Mose azana amategeko hapfa 3,000. Igitangaje umunsi umwuka wera manuka hakijijwe 3,000. Nuvuga isezerano rya mbere ryari mu rupfu. Iryo Paulo yise mu reka ngaruke hano mu Bakorinto ba kabiri igice cya 3. Abakorinto ba kabiri igice cya 3. Abakorinto ba kabiri igice cya 3 turasoma umurongo waho wa 6. Ndahakunda cyane ahantu haravuga ngo niyo yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya batari ab'inyuguti ahubwo ni ab'umwuka, kuko inyuguti yicisha naho umwuka ahesha ubugingo. Ni Paulo kuvuga ngo Imana ishimwe yatubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya batari ab'inyuguti, kubera ko inyuguti yicisha kandi umwuka wazana ubuzima. Ese izo nyuguti avuga zicisha nizihe? Izo nyuguti zicisha yavugaga na amategeko ya Mose, abayahawe barapfuye, yarabitse urupfu muri yo kuko kuyubahiriza muri kamere y'umuntu bitari gushoboka. Ariko ikintu cyabaye hano nuko Paulo avuga ngo Imana tubashishije kuba ababwiriza b'isezerano rishya batari ab'inyuguti ahubwo ni ab'umwuka, kuko nuvuga ngo isezerano rishya ni umwuka, kuko inyuguti yicisha na umwuka agahesha ubugingo. Umurongo wa 7 uravuga ngo nuko rero niba imitegekere y'urupfu yanditswe igaraturwa ku mabuye, yarahawe ubwiza n'icyubahiro bigatuma Abisirayeli batashobora kwihanganira gutumira mu maso ha Mose kubwo kurabagirana ko mu maso he, kandi kwari ukumwanya muto gusa kugashira. Nkaswe imitegekere y'umwuka ntizarushaho kugira ubwiza n'icyubahiro. Yenda ngarukiye ahangaha ari kuvuga imitegekere itera gucirwa iteka ariyo mategeko ya Mose, ari kuvuga imitegekere itera gukiranuka ari iryo sezerano rishya. None isezerano rishya Imana yavuze hari muri Yeremiya rivuga ngo iki? Yavuze ngo nzasezerana n'isezerano rishya ridakurikije irya rindi bararyishe. Hanyuma iryo sezerano rishya rizaba rimeze rite? Nzandika amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo no nzayandika. None amategeko Imana izandika mu mitima yacu na yahe? Ni ukwizera no kugendera mu rukundo. Ayo ni amategeko ya Kristo yanditswe mu mitima yacu, nuko twizera hanyuma tukagendera mu mbaraga y'urukundo. Ntabwo ari urukundo twiremamo, ahubwo n'urukundo rw'Imana nkuko Paulo bivuga rwasabye mu mitima yacu kubw'umwuka wera twahawe. Hanyuma rero ayo mategeko Imana izandika mu mitima yacu ni nayo mategeko Yesu yavugaga ngo kandi mu meya mategeko nta muntu uzigisha undi ngo menye Uwiteka, kuko bose baziga bakigishwa n'Imana. Ubwo twigisha ubutumwa bwiza ntago ari ubwenge bwa kamere buduhereza kubivuga uko biri, ahubwo ni umwuka w'Imana uri kuvugana n'abantu. N'undi kuvuga umwuka w'Imana kuvugana nawe. Niyo mpamvu abantu benshi babirwanya bumva ari ibintu ngo bitumvikana, nuko ari imvugo y'ijoro. Ubutumwa bwiza ni imvugo y'ijoro. Isezerano rishya n'imvugo y'ijuru, nta muntu ubasha kumva ibi bintu keretse abishuriwe n'Imana. Hanyuma rero aravuga ngo kandi muri iryo sezerano
nzababarira gukiranirwa kwabo n'icyaha cyabo sinzakibuka ukundi. Wibuke ko mu isezerano rya mbere ntabwo Imana yigeze ivuga ngo nzababarira gukiranirwa kwabo, ahubwo yaravuze ngo nuyaca iburyo cyangwa ibumoso iyi mivumo yose izakuzaho, nzaguhana. Nicyo gituma batubwira ngo Abagalatiya igice cya 3 umurongo wa 10 aravuga ngo abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose n'ibivume. Bari kuvuga ya mategeko ya Mose, ariko bagira ku murongo wa 9 bakavuga ngo abiringira kwizera bahanwa umugisha na Abrahamu wizeraga. Rero amategeko ya Mose atandukanye n'aya Kristo. Amategeko ya Kristo ni ukwizera. Twizera iki? Ibyo Yesu yadukoreye ku bwacu imbere y'Imana, akatumurikira Imana dutunganye kandi binyuze mu kuba yarakoze byose twasabwaga. Nicyo gituma Paulo abivuga mu ba Roma igice cyaho cya 10 umurongo wa 4 ngo kuko Kristo ari w'amategeko asohoraho kandi akaba ari we uhesha umwizera wese gukiranuka. Reka dusome hano mu Baheburayo igice cyaho cya 10 umurongo wa 15 kugeza kwa 17 haravuga ngo kandi n'umwuka wera niwe mugabo kuduhamiriza ibyo, amaze kuvuga ati ni ryo sezerano nzasezerana nabo. Bari kugarura cya cyanditswe cyo muri Yeremiya, hanyuma iyo minsi ni kuiteka avuga nzashyira amategeko yanjye mitima yabo kandi mu bwenge bwabo niho nzayandika. Aya mategeko avugwa ntabwo ari yandi ya Mose, na amategeko ya Kristo. Arongera ati ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi. Ntabwo iri jambo rivuga ngo ibyaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi mu isezerano rya mbere ryigeze rivugwa. Imana rivuze gusa iri kuvuga isezerano rya kabiri cyangwa se rya nyuma y'iryo sezerano rishya. Kubera ikivuga ngo ibyaha byacu n'ubugome bwacu ntabwo izabyibuka ukundi, nuko yabikuyeho. Kuko muri Yesaya igice cya 53 umurongo wa 10 aravuga ngo Uwiteka ashimye kumushenjagura aramubabaza, ubugingo bwe bigitambo cyo gukuraho ibyaha. Hanyuma rero Imana irabizi ko ibyaha umubiri wa Yesu wabikuyeho, igitambo cya Yesu cyabikuyeho. Niyo mpamvu iri kuvuga ngo ibyaha byabo n'ubugome bwabo ntabwo nzabyibuka ukundi. Ubwo rero ivuga ko itazabyibuka ukundi, umurongo wa 18 iravuga ngo noneho rero ubwibyo bimaze kubabarirwa ntihakiro kongera gutamba ibitambo by'ibyaha. Haleluya! Uyu munsi nta bitambo by'ibyaha. Ntabwo tujya imbere y'Imana turi abanyabyaha, tujya imbere y'Imana turi abakiranutsi kubwo kwizera Yesu Kristo. So rero soreze kuri iki cyanditswe cyerekana amategeko ya Yesu. Amategeko yo mu isezerano rishya ko atandukanye n'amategeko mu isezerano rya mbere. Amategeko rwose mu isezerano rishya atandukanye n'amategeko mu isezerano rya mbere. Reka dore ku murongo wa 20 igice cya 3 Yohana urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya 3 umurongo wa 20 aravuga ngo bakundwa imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo kuko twitondeye amategeko yayo tugakora ibishimwa imbere yayo. Itegeko ryayo niri nuko twizera izina ry'umwana wayo Yesu Kristo tugakundana nk'uko yadutegetse, kandi witondera amategeko yayo aguma muri yo nayo ikaguma muri we, kandi ikimenyesha ko iguma muri twe ni umwuka yaduhaye. Ibi ngibi nibyo bikwereka ko amategeko twahawe atari ayandi ya Mose. Niyo mpamvu abantu bashaka kugereka amategeko ya Mose ku buntu bw'Imana barayobye, ndetse bavangira ubutumwa bwiza. Bene abo bitwa abasambanye, biringiza abantu iby'umubiri. Nyamara Paulo aho yavuze ngo Filipi 3 umurongo wa 5 avuga ngo gukiranuka kuzanwa n'amategeko nari inyangamugayo, ariko ibyo nabitekereje ko ari igihombo kubw'ubutunzi butagira akagero ari bwo kumenya Yesu Kristo. Yohana rero yamere kutwereka ngo kandi icyo dusaba cyose tugihabwa nayo kuko twitondera amategeko yayo, kandi amategeko yayo naya. Itegeko ryayo niri nuko twizera izina ry'umwana wayo Yesu Kristo tugakundana nk'uko yadutegetse. Ni ukuvuga ngo amategeko muri Kristo ni ukwizera no kugendera mu rukundo, kandi uru rukundo dukoresha dukunda abavandimwe bene data ni urukundo rw'Imana rwabibwe muri twebwe. Kandi urwo ntabwo ruza gutyo, uko turushaho kumenya urw'Imana niko urukundo rwayo rushaho gusaga no kubyara imbuto mu buzima bwacu. Imana ibahe umugisha.
haleluya. Rero nashaka kubwira ko amategeko ya Kristo ni ukwizera n'urukundo. Amategeko ya Mose ni ya yandi yashyize abantu mu bubata atigeze agira icyo abakizaho. Nakunze umwanditsi umwe asoza ibyakozwe n'umwa Paulo abwiriza abayuda ibice 13:39 aho avuga ngo nuko bagabo bene data mumenye ko ari muri Kristo tubabwira ko babarirwa ibyaha. Aranavuga ngo umwizera wese atsindishirizwa nawe mu bintu byose iby'amategeko ya Mose atabashaga kudutsindishiriza. Nuvuga ngo amategeko ya Mose ntabwo yabashije kudutsindishiriza, ariko uwizera Yesu agirwa umwere, agirwa intungane imbere y'Imana, agirwa intungane imbere y'Imana, kandi amategeko ya Mose nigeze abibasha. Umugisha w'Imana ukubeho. Niba utaruzi itandukaniro ry'amategeko ya Mose na Yesu Kristo, ndatekereza kuri menye ibyo Yesu avuga ngo nimunyizera muzitondera amategeko yanjye, cyangwa se nimunkunda muzitondera amategeko yanjye, yavugaga ko muzizera muzakira umurimo nakoze. Imana y'umugisha mu izina rya Yesu. Tuzasubira ubuntu bw'Imana n'amahoro bukubeho, bikubeho mu izina rya Yesu, kandi uze gusangiza abandi iyi nyigisho ukimara kuyumva. Umugisha w'Imana ukubeho mu izina rya Yesu. Amen.